abakurikiye aho Pavije Radio turabasuhuje turabifuriza amahoro y'Imana mu miryango yanyu. Ni Gisele Kanyana w'Impaye mbahaye ikaze mu biganiro by'umuryango mugezweho na Family Pillars. Family Pillars ni ikigo kiyemeje gutanga umusanzu wacyo mu kubaka umuryango mwiza utekanye, umuryango urimo amahoro. Hanyuma rero mumaze kwimenyera buri wa kane guhera saa moya n'igice kugeza saa mbiri ko tubaha ikiganiro cy'umuryango, yaba akibwira cyangwa se ikireba bitegura kurambagiza, bitegura kurushinga, ari kurambagizanya abana nk'umugore n'umugabo, byose tubibagezaho kandi byose ni by'umuryango. Uyu munsi rero twateguye ikiganiro noneho kigenewe cyane abitegura kurushinga, ariko n'utari muri icyo cyiciro, n'utarambagiza cyangwa se utaratangira kurambagiza, ndetse n'ubana n'umugore n'umugabo, bose kiba kibareba, ariko cyane cyane ababitegura kurushinga kirabareba byimazeyo cyangwa se byihariye. Insanganyamatsiko y'uyu munsi rero ntatinze iravuga ngo ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina ukwiye kumenya niba witegura kurushinga. Insanganyamatsiko iteye amatsiko nkurikije uko mbyumva cyangwa se namwe uko ntekereza mubyumva, ntabwo ari ibintu bikunze kuvugwaho, ariko kuko nzi ko ari ngombwa nifuje kubibaganirizaho. Mu by'ukuri imibonano mpuzabitsina mu muco nyarwanda rwose ntabwo bivugirwa habona, kuko na kera ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina byavugwaga, abakobwa babiganirizwaga mu rubohero ndetse no mu muhuro umunsi ubanziriza ubukwe. Ariko uyu munsi ibyo ntabwo tukibasha kubona amahirwe yo kubiganiriza abantu bose, ndetse hari n'abajya gushaka batarabiganirizwaho batayifiteho amakuru. Niyo mpamvu uburyo dufite bwo kubiganiriza abantu arirwo dukoresha, ariko hari amagambo tutazajya tuvugamo uko ari birumvikana, kuko nyine n'abato badukurikira tuzatugerageza kubivuga nk'abantu bakuru muzamubyumva. Ariko nagira mbabwire ko bidakwiye gutera abantu isoni kuganira ku nsanganyamatsiko nk'izi ngizi, kuko mu nkingi z'umuryango ibi nabyo biba ari ngombwa. Mu byo ukeneyeho amakuru n'ibi ngibi bikeneyeho amakuru, ntabwo abantu bose babizi, ntabwo ari ibintu umuntu avuka azi nk'uko abantu bamwe babitekereza. Ni ibintu abantu bakeneraho ubumenyi, bakunganirana, bagasangizanya amakuru kugira ngo bizagende neza n'urugo ruzagende neza. Iyo bitagenze neza mu rugo nabyo biri mu bitera amakimbirane. Gusa si byo byonyine, ntabwo ariho honyine rwose. Nubwo byagenda neza, nubwo ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina byagenda neza mu rugo, hari ibindi bitagenda neza, ntabwo byabihagije. Rero ni ugukora kuri kamwe n'akandi byose tukabikoraho. Rero ibintu ukwiye kumenya nk'umuntu witegura kurushinga, icya mbere ni uko imibonano mpuzabitsina ari ngombwa hagati y'abashakanye cyangwa se mu bashakanye cyangwa se mu rugo. Ni ngombwa, nta kubihunga, nta kubitinya, nta kizabisimbura. Mu gihe abashakanye bombi bari mu rugo cyangwa se bari kumwe, mu gihe nta urwaye, mu gihe nta mpamvu mbese igaragara ituma batabikora, ni ngombwa. Iyo tuvuze ko ari ngombwa bivuze ko ifite umumaro, nyine bimwe rwose bimwe mu bituma abantu bashakana nabyo biba birimo, biri mu burenganzira bahita bahabwa, nubwo n'abatarashakanye basigaye babikora ariko ntabwo baba babyemerewe. Abashakanye rero ni ngombwa. Impamvu mvuga ngo ni ngombwa nkongera nkabisubiramo si uko nabuze ibindi mvuga, ahubwo ni ukugira ngo mbwire bamwe bagera mu rugo bakabyirengagiza kuba bari gukora amakosa, kuba bari gusenya ingo zabo, yaba abagore yaba n'abagabo bajya babikwipa akabihunga, abandi bagashakana azi ko atazabishobora, afite uburwayi butamwemerera kubikora, ariko akemera akazana umugore cyangwa akazana umugabo cyangwa se agasanga umugabo. Hari abandi baba batabifiteho ubumenyi, hari abandi baba bafite ubwoba, ugasanga arumva adashaka kubikora agakora uko ashoboye kose kugira ngo bitabaho. Ni amakosa akomeye, nta rugo uri kubaka niba bino bintu mufite uburyo bwo kubikora, mufite umwanya, mufite ubwo burenganzira mukaba mutabikora. Rero ni ngombwa cyane. Hanyuma abantu bajya bavuga bati se ubundi umuntu abikora kangahe? Hari abantu duherutse kuganira numva umugore umwe aravuze ngo yari azi ko biba rimwe mu kwezi.
iyo mibare ninde wayivuze, nta muntu wayivuze, nta mibare yashyizweho, ariko ubwo bitewe n'uko wenda amenyereye kubaho. Twasanze amaze igihe kinini yubase, ariko we n'umugabo we babikora nka rimwe mu kwezi, kubera impamvu nyine zabo zitari nziza, atari nazo ngiye kuvugaho, ariko niko bo bimeze. Rero ngiye mbabwire ko nta nshuro zihari ku munsi. Hari n'abibwira ngo iyo bibaye kenshi ngo bitera uburwayi. Abashakashatsi ibi ndi kuvuga ntabwo nabivanye mu mutwe wanjye, ntabwo nabivanye mu mutwe wanjye, tuba twakoze ubushakashatsi. Abashakashatsi rero bagaragaza ko inshuro zose abashakanye bashaka kubikora babikora, bapfa kuba bose babishaka, yaba gatatu ku munsi, yaba kane, yaba kabiri, yaba rimwe, nyine inshuro zose bashaka ku munsi, bapfa kuba bombi babishaka. Kuko imwe atabishaka arabangamirwa, kandi nyine iyo hajemo kubangamirwa ubwo urumva ntabwo ari byiza. Ariko mwabikora gatatu, mwabikora kane, mpfa kuba mwese mubishaka, ubwo iyo mubishaka mba munabishoboye, nta kibazo biteye. Hanyuma rero ahubwo twavuga ngo ese gukabya ni kangahe, gukabya ni kangahe? Abaganga cyangwa se abahanga bavuze ko byibura nk'abagabo, ku ruhande rw'abagabo akwiye kubikora, ariko birumvikanye n'abashatse, utarashatse nta burenganzira ufite, nta nubwo ibi ngibi wabyirenganyamo, byibura gatatu mu cyumweru. Iyo bikoze gatatu mu cyumweru bimurinda ya kanseri ya prostate. Murabizi ko abagabo bakunda gufatwa n'iyo kanseri, wenda tuzayiganiraho ariko sinonaha. Ariko umugabo ufite umugore bikaba bikunda ko babikora, mu gihe niba bakunze kuba bari kumwe cyangwa se bishoboka ko babonana, gatatu mu cyumweru kamurinda kugira ya kanseri ya prostate. Ariko ntabwo bivuze ko bagomba kubikora gatatu mu cyumweru. Ubwo niba twabonye ko na gatatu ku munsi bishoboka, mu gihe bose babishaka cyangwa se babyiyumvamo, urumva ni inshuro nyinshi mu cyumweru. Hanyuma rero abashakanye iyo babishaka biba ari byiza cyane, biba ari byiza cyane bose iyo babikoze babishaka. Hanyuma rero niba harimo umuntu utabishaka ariko akaba atarwaye, birumvikana ko ubishaka akwiye kubigiramo uruhare kugira mugenzi we nawe abishake. Ibi bintu icyama abantu bose bitegura kurushinga bakabyumva. Hari abo twigeze kumva ko ngo barabanye ariko hashira icyumweru kimwe, ibyumweru bibiri, umukobwa yaranze kubikora. Urumva hano umukobwa wari ugiye kubikora bwa mbere ntiyarabimenyereye nibyo, ariko kumara icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri wariyimye uwo mwashakanye, ntekereza ko ari ubumenyi buke. Si ubwoba bw'uko ari ubwa mbere, si ikindi, ubwo ni ubujiji, ni ukutamenya bimwe mu byakujyanye. Kuko waragiye guhaha ibyo uzakenera mu rugo, ariko hari ikindi uba wibagiwe. Mu by'ukuri nubwo wenda biteye ubwoba ku muntu waba abigiyemo bwa mbere cyangwa se ugiye kurushinga agiye kuba yabikora bwa mbere, ariko ni ibintu byangombwa, ni ibintu by'ingenzi. Ukamara icyumweru utarabikora ngo uri gutinya n'umugabo wawe akakwihorera, ntabwo bikwiye. Abagore cyangwa se abakobwa impamvu mvuze abagore ni uko iyo umuntu ashingiwe nyine aba yamaze kuba umugore kuko basezeranye, ariko mu gihe mutarabikora nta nubwo wari umugore wa nyawe, ntabwo isezerano ryanyu riba ryari ryuzura. Uba ukiri umukobwa, yego mu mategeko uba uri umugore ariko ukiri umukobwa. Hanyuma rero nubwo bibabaza ku muntu ubikoze bwa mbere, nubwo bibabaza ariko birakwiye, kandi ntabwo ubabara iteka ryose. No mu Kinyarwanda baravuga ngo cyangwa se baca umugani ngo imihini mishya itera amabavu, nyine urababara amabavu iki, ariko ntabwo bitinda, ni igihe gito ukamera neza. Rero ntabwo bikwiye ko umukobwa bitinya cyane kugeza ubwo abyanga, ndetse kandi n'umusore ntakwiye kwemerera umukobwa ko bimara ngo icyumweru, ibyumweru bibiri bingahe kandi bari kumwe, umukobwa yaratinye. Ibyo bigaragaza ubumenyi bukeya abantu baba bashatse bafite. Mugomba no kubiganiraho mbere yo kubana, mukazagenda mwese mwiteguye, mukagerageza namwe igikorwa gishya mwa mugiye gukora, mwamwemerewe gukora. Kubera ko abenshi umubare munini baba bakeneye abana, nta handi rero abana baturuka. Bigomba kubaho. Hanyuma rero igihe rero navugaga igihe kigoye cyangwa se igihe birenze, igihe inshuro zikabije
ukwiye kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina, cyangwa se icyo nakwita wenda aho byaba byakwitwa ikibazo gukora imibonano mpuzabitsina igihe byakwitwa ikibazo, ni mu gihe utabasha kwikontrola, mu gihe utabasha kubihagarika, mu gihe utabasha ku mu gihe ubishaka ukaba utakwihanganira kutabikora, icyo gihe ufite uburwayi, biba byaba uburwayi biba bikabije. Niba ubana n'umuntu hari nubwo ndi kuvuga gutyo, ariko hari abantu bafite ibibazo, hari abantu bafite ibibazo, hari abagore batajya baruhuka, bahora muri ibi ngibi, bahora imibonano mpuzabitsina itagirangira, umugabo agahora abishaka buri mwanya, akaba abishaka buri mwanya, buri mwanya akaba abishaka, icyo gihe biba byaba uburwayi, ntabwo ari bwa burenganzira umuntu afite. Umuntu ni umuntu nyine agomba kuruhuka, ntabwo ari ibintu bya buri mwanya. Rero iyo bigeze aho utabasha kwikontrola, nibwo biba byabaye uburwayi. Uba ugomba kugerageza ukaganira n'abaganga, hari abaganga b'inzobere muri byo, hari abasexologue wagenda ukareba, cyangwa se biba bitanagukundira utabamenya ikiganiro muri iki kiganiro, cyangwa se ku musozi w'ikiganiro mubonaho nimero zacu, mushaka kutwandikira tukabafasha tukakuyobora, ibyo tudashoboye tukakuyobora aho babishoboye bakagufasha, ariko imibonano mpuzabitsina ni ngombwa. Icya kabiri, bya bindi byose mujya mwumva nka amazi, ububobere n'ibindi bisa nkabyo, ntabwo ndibo byinjiyemo cyane rwose, namwe murumva impamvu, ariko ibyo byose birashoboka kuri buri wese mu gihe waba udafite, mu gihe uwo mvuze buri wese nyine yaba adafite uburwayi bwihariye, ariko ni ibintu bishoboka. Ariko nubwo bishoboka, ntabwo ari byo ku munsi wa mbere, ntabwo ari byo mu cyumweru cya mbere, keretse niba umuntu muri kubikorana abimenyereye, yaba umusore cyangwa umukobwa, niba umusore abizi nyine azi abisobanukiwe kubikora, umukobwa nawe abisobanukiwe, ubwo nyine byaboneka. Ariko niba atabimenyereye, ari nk'uwo twavugaga ubikoze bwa mbere, cyangwa se niba atabikoze bwa mbere ariko atabimenyereye mu by'ukuri mu cyumweru cya mbere cyangwa icya kabiri, bishobora kudakunda, ndetse no mu kwezi kwa mbere bishobora kudakunda. Nyine ni ibintu bishoboka, ni ibintu bibaho, buri wese yabibona, buri wese byamukundira, ariko ntabwo ari iby'ako kanya. Rero abashakanye hari igihe abantu bagenda bafite amakuru atari yo, umusore akagenda yarabyumvise ko runaka ngo bigenda gutya, ngo umugore we kwa runaka bigenda gutya, ngo we ngo amazi iki ngo isoko ngo iragutse, ukagira ngo n'umugore wawe mugiye kubana uratemera nka runaka nka nyiranaka. Rero ntabwo abantu baremye kimwe, ariko kandi ntabwo imibereho y'abariya wumvise yari imibereho yanyu, ntabwo abantu babimenyereye kimwe. Ukuriya mugabo wa nyiranaka abikora, siko uri kubikora. Mu by'ukuri ibi bintu dukeneye kubigiraho amakuru, birashoboka kuri buri wese mu gihe nta kibazo afite, ariko bifite bigira n'ibindi bintu bituma bigenda neza. Ibindi bintu bituma bigenda neza, reka wenda binyuremo nihuta, ni ukuvuga ngo ubundi iki gikorwa kugira ngo kigende neza bisaba cyangwa se biterwa n'ahantu. Icya mbere, ahantu abantu bari, ahantu muri hehe, aho hantu muri harabaha ubwisanzure, murumva mutuje, ntabwo uri bugire ubwoba ngo runaka aranyumva ni tuvugana, ntabwo uri bugire ubwoba ngo mu nzu wenda mu cyumba harimo abana, harimo umukozi, harimo umushyitsi, hanze hari abantu, nyine mufite muri make ahantu muri mufite umutekano. Ikindi aho hantu hateguye neza, ukumva ubyifuza, ibyo byose murabizi ko hari ahantu ugera ukumva cyangwa se ukabona ukuntu imitako ihari, irangi risize iyo nzu, intebe zihari, impumuro ihari, ukumva birakunejeje nawe ukumva wawe, ukumva wahaguma aho hantu. Nyine aho hantu muri haranejeje, aho hantu muri murahishimiye, aho hantu muri harabaha amarangamutima meza, harabaha umunezero. Hanyuma rero icya gatatu, umuntu muri kumwe ubundi umwiyumvamo. Ibi ndi kubivuga kubera ko nzi ko abantu bajya babana ariko batiyumvanamo, kuko nyine mwafashe umwanzuro wo kubana nk'umugore n'umugabo, yewe mutegura n'ubukwe mwanabukoze, ariko mu by'ukuri amarangamutima yanyu ntabwo mukururana, ntabwo uwo mukobwa umuranga umwishimire, ntabwo uwo mugabo umuranga umwishimire, ntabwo wumva umwifuza.
ntabwo umureba ngo mvura mwifuze muramwifuje ntabwo wumva wagumana nayo ibihe byose ntabwo umureba ngo ubonera gushimishije ntabwo aseka ngo ubone ni byiza ntabwo ibitekerezo by'ubyishimira nyine ntabwo umukunda ubwo nandi mu madetayi ntabwo umukunda ntabwo agushimishije nta nubwo ariwe mukobwa w'inzozi zawe nubwo wamugize umugore nta nubwo ariwe mugabo w'inzozi zawe nubwo wemeye kubera umugabo ibyo ni ibintu rero bishobora gutuma igikorwa kitagenda neza niba umuntu muri kumwe nyine atakunejeje utizihiwe no kuba uri kumwe nawe niyo yagukoraho niyo yakoresha iki niyo yagira gute ntabwo uri bwire kure ibi rero iyo unezerewe muri buriya nakubwiraga mu by'ukuri birakunda ufite amahirwe menshi yo kubigeraho ikindi uwo muntu muri kumwe afite isuku arasukuye aho muryamye harasukuye aho muri icyumba murimo cyangwa se ahantu muri murabona hafite isuku nyine harakunejeje ni ukuvuga ngo ni ibintu byinshi bishobora gutuma kiriya gikorwa kigenda neza kikagera kuri byari nabavugiraga igikorwa ubwacyo gishobora kubaho ariko ntikigende neza rero byari byose bijya biza kubera ko umuntu mu mutwe we nta bindi bintu birimo nta bindi bitekerezo birimo nta muhangayiko urimo ameze neza ese nanone ikindi navugaho ubundi uwo muntu muri kumwe yaba we nawe nta zindi siteresi mufite nta bindi mihangayiko mufite nta bindi bintu bibabujije amahoro mufite nta bindi bintu bibahangayikishije ntawe uri gutekereza akazi ntawe uri gutekereza bizinesi ntawe uri gutekereza ibyo guteka ntawe uri gutekereza mu gikoni ntawe uri gutekereza ibyapfuye n'ibyakize ntawe nyine aho muri niho muri hari abantu baba bari ahantu ariko atariho bari barahari umubiri urahari ahagaze mu cyumba ahagaze mu nzu ahagaze hehe ariko ibitekerezo bye byagiye kure ni ukuvuga ngo bisaba ko ubuhari wese amarangamutima ameze neza utarwaye umeze neza uwo muri kumwe umwiyumvamo aho uhishimiye hanyuma biriya bindi rero biraza ariko si mu cyumweru cya mbere cyangwa icya kabiri cyese namwimenyereye cyangwa se ufite ubumenyi nyine buhagije mu kubikora ndumva mbisobanuye hanyuma icya gatatu tugomba kumenya ziriya gahunda zirigwa izo gahunda zo mu buriri gahunda zo mu gitanda gahunda z'imibonano mpuzabitsina uko imibonano mpuzabitsina ikora cyangwa se ikorwa birigwa abantu bibwira ko ngo abantu ngo baba babizi bamwe bagiye babikora batarashaka abandi bati se iyo abana umuhungu n'umukobwa bashyize ahantu ntusanga bakeneye iby'abana ngo barabizi ntabwo biriya bakina by'abana ari byo ntabwo ari byo nta nubwo kuba warabikoze igihe kinini utarashaka ngo bivuze ngo urabizi ntabyo uzi none se ukuntu abantu babikora batari abana nyine ni nko kwiba ni ukwiba biriya nta nubwo ari ibintu bava ngo ni egisipiriyanse ngo kuko ngo yabikoze hariya yabikoze kino gihe ngo nyine ngo ubwo yarabyize ngo arabizi ntabyo ubuze uwo mwari muri kumwe wasanga atari we muri kumwe aho mwari muri si ho muri urumva nk'ingingo amaze kuvugaho nyine yabigusobanurira kuko bisaba ibintu byinshi kugira ngo bize no kugenda neza rero nababwiraga ko byigwa atazagira uwibwira ngo arabizi hari n'abantu usanga ngo umugore wanjye ni mu kagatare ese kuko ari mu kagatare urabizi se ntabwo uzi ibintu byagufasha kwitwara neza muri kiriya gikorwa ntabwo uzi ibyafasha umugore kwitwara neza muri kiriya gikorwa nyine nta bumenyi muba mufiteho nta bumenyi tuba dufite ni ngombwa kwiga apana kubyumvana abantu babivuga mu muhanda apana kujya kureba ya mashusho y'urukozasoni ngo urabyigirayo ntabwo hari ariho babyigira ziriya filime abantu benshi barazireba hari n'abashakanye bazireba ngo zirabafasha ariko ntabwo zibafasha kuko muri kwigira ku bintu bidakunda ku bintu bidakwiye ku bintu bidashoboka iriya ni filime nese urumva filime nyine ari ubuzima bwa nyabwo ari ubuzima bw'ukuri hariya ni filime baba beditinze bakozemo ibintu bitandukanye nyine kugira ngo bibe filime ariko wowe n'uwo muri kumwe niwe mugomba kuganira cyane mugomba kubiganiraho mukamenya ubumenyi mufite mukamenya n'ubwo mudafite mukaganiriza ababizi bakababwira ibi ni ibikorwa gutya hari n'abagenda batazi aho bagomba kwibuka cyangwa se n'aho batagomba kubikorera ugasanga umwe arabangamiwe umwe arashaka ko bikorerwa muri uriya mwanya ahandi undi ntabwo ari kubyumva mu by'ukuri mwa bantu umwe dukwiye kwiga kuri ibi bintu tukabisobanukirwa tukamenya uko bigenda impamvu tuvuga ibi ngibi ni uko
dufite amakuru yuko rwose abantu batabizi. Ibaze kumva umuntu umaze imyaka itanu mu rugo, icumi, cumi n'itanu, makumyabiri n'itanu, akakubwira ngo nta munezero wa biriya bintu azi, nta munezero w'imibonano mpuzabitsina azi, ntacyo muri make we ntacyo bimumariye, ntazi n'uko bimera, ntazi niba ari ibintu byiza, ntazi niba ari ibintu bibi, ntazi nyine ntabyazi. Abona biba bikarangira nta kintu abiziho. Mwakabyaramwe birakwiye ko umuntu ashaka. Ibaze ku myaka ufite, guhera ku myaka makumyabiri n'umwe mu Rwanda umuntu aba yemerewe gushakiraho, ugashaka ukamara imyaka makumyabiri utaramenya ibintu ukora ibyo ari byo, ukajya wumva abandi ngo bavuga ko ari byiza, bavuga ko bibafasha, ariko mu by'ukuri ntuzi n'impamvu ubikora. Ibintu biragaragaza ko abantu batabizi. Nubwo wabyaye bibwira ko kuba wabyaye nyine ngo babikoze barabizi, ntabwo uba ubizi, ntabwo ari hame ko kuba wabyaye ubizi. Ni nk'uko tujya koga mu mazi. Ese ugiye koga muri pisine cyangwa se mu kiyaga uvamo wabaye ifi? Kuba warabikoze imyaka icumi cyangwa makumyabiri, kuba warabyaye abana babiri batanu bangahe cyangwa se utaranabyaye ariko warabikoze kenshi, ntibisobanura ko ubizi. Niba utarashaka kuba warabikoze kenshi ntibivuze ko ubizi. Niba warashatse kumaze igihe kinini ubikora wubatse, ntabwo bivuze ko ubizi. Nyamara ukeneye kugira ubumenyi buhagije kugira ngo ibintu ujye ubikora neza bikugirire umumaro, bikwiye kukumarira. Imwe mu mimaro bikumarira, ni uko biruhura umubiri, biruhura mu mutwe, bivura indwara zitandukanye. Si cyo kiganiro wenda nakabaye mbivugamo, ariko bivura indwara zitandukanye. Nyine ababizi babikora neza, bakabikora n'aho bashaka, bakabikora aho bashaka, bakabikora mu buryo bwiza bateguranyemo, baranezerwa, bitanga umunezero mwinshi. Abantu bamaze gushyingirwa hari utwize kuganira, ndamubaza nti se mu by'ukuri twari tumaze gusangira n'abasuye, ndamubaza nti ariko buriya hari ikintu cyakinezeza abantu nko gusangira ibyo kurya nyine. Hari ikintu cyakinezeza nko gusangira. Urabona iyo abantu bahuye bagasangira ibyo kurya barishima cyane. Nuko arambwira ati ati kanyana cecekere, ati nabyo uzi, ati hari ibindi bintu maze kubona biryoha cyangwa se binezeza kurusha ibindi, ati imibonano mpuzabitsina. Rero abatarayikora nyine birumvikana ko ntabyo bazi, hari n'abayikoze ariko batumvishe umunezero, ariko ababikoze neza bakabikora n'aho bashaka, bakabikora bishimye, bakabikora bafite uburenganzira, batiba nta cyaha bishinja naki, baranezerwa. Niba rero utanezerwa harimo ikibazo, ntamenya aho giherereye, wenda ni kuri wowe cyangwa se ku mugabo cyangwa se ku mibereho mubayeho, ariko harimo ikibazo. Ubwo rero icyo nababwira ni uko biriya bintu imibonano mpuzabitsina ikwiye kuganirwaho, ikwiye kwigwaho, ariko nk'abitegura kurushinga bamenye ko ari ngombwa, kandi bamenye ko ibyo mutazabona mu cyumweru cya mbere ntibivuze ko mutazabibona. Ikindi kandi ntugire ngo ukimara gushaka wenda bizahita bigenda nk'uko wigeze kumva abandi bakubwiye ko bigenda. Ni urugendo rurerure, ni ukumenyerana, ni ugukundana, ni ukwitegura. Hanyuma rero hari n'ibiribwa tuzabaganiriza wenda byimbitse. Hari ibiribwa bifasha umugore kuza koroherwa cyangwa se kwihutisha kumva icyanga cyangwa se uburyohe. Hari ibifasha abagabo, hari uburyo wateguraho aho mukorera imibonano mpuzabitsina, hari uburyo mwategurana. Ni ibiganiro tuzakora byinshi, kandi tuzi ko bizabafasha bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, yaba abitegura kurushinga bakwiye kumenya cyangwa se n'abatararushinga, ariko n'ababana nk'umugore n'umugabo bakwiye kumenya. Turizera neza ko bizabafasha. Hari ibindi mujya mwumva ngo pozisiyo, ntabwo turi kubabwira ibintu mutazi, ariko nk'abantu bitegura kurushinga ntabwo ibintu bibamo siteresi, ntabwo bibamo, ntabwo ari intambara. Hari n'umuntu uba witegura kurushinga asigaje iminsi mike bitewe n'ukuntu wenda wamuganirije cyangwa se hakozwe bya birori bakorera umugeni, bamuganiriza cyangwa se umusore amuganiriza, n'ubwo bukamwica ibyo akora, ubwo bukamwica kumva ati si nzabishobora, nzabigenza gute, byamucanze.
nta rugamba rurimo abantu babahaye muba muri kumwe muba mufite umwanya ntabwo muba mwiba ni ngombwa kuganira n'uwo mugiye kubana cyangwa se uwo mwasezeranye kubana mukabiganiraho neza mukabikora mutuje mukabikora mumeze neza muganira kugira ngo murusheho kugirirwa umumaro n'icyo gikorwa ntabwo ari ibintu bitavugwaho abantu kera bajyaga babikora bataganira wenda nk'ababyeyi bacu mbese abantu bakuze cyane bakabikora bataganira bigatuma wenda n'uwo munezero wa mugayi nta n'umenya ko ubamo ariko muri kino gihe byibura igihe kirageze ngo abantu bajye baganira ku bintu byose bungurane ibitekerezo babwirane ubangamiwe babibwire mugenzi we nta mpamvu zo kubabara nta mpamvu zo kubabaza mugenzi wawe nta mpamvu zo kumwiyima nta mpamvu zo kuba ufite ubwoba kandi mugenzi wawe atabufite nyine nk'umugore n'umugabo ukurikije ukuntu mwakundanye urukundo mwakundanye ko mwasezeranye mwari mwishimiye gukora ubukwe cyangwa se mwishimiye kuzakora ubukwe ni ngombwa ko n'ibintu byose mubiganiraho iyo mubiganiyeho bigenda neza hanyuma rero ndumva nasoza waba ubaye ufite ikibazo wabaye hari ibyo twavuze udasobanukiwe cyangwa se wifuza kumenya ntibyazakubuza kutugeraho nimero murazibona umusozi w'ikiganiro rero reka mbashimire mukomeze mugire ibihe byiza abantu mukurikira ku Pavije Radio turabasuhuje cyane tunabahaye amashimwe cyangwa se n'intashyo zacu hanyuma rero tubararikiye ibiganiro by'ubutaha buri gihe ku wa kane saa moya n'igice kugeza saa mbiri z'umugoroba ibiganiro by'umuryango ni Family Pillars nishyizerekanya n'uyu mpaye mukomeze mugire amahoro y'imana mu miryango yanyu turabakunda